ariko njye ukuntu mba nkubona mba mbona ntacyo utwaye. Ntabwo nzi niba uri mwiza cyangwa simbizi, ariko uri mwiza mama Michelle. Urakoze. Oya, wansohokana nagusohokana byose biremewe. Me too. Okay, ndibaza uzanshakira umwanya nyine. Mba numva nanjye nkeneye kuba ndi. Chérie. Excuse me. Chérie. Reka nze nkuvugishe mu kanya. No, I will. Thank you, take care. Bye. Wari uri kuvugana nande? Ariko iragi. Ubu ngubu uteye ute koko? Uteye ute? Nta cyubahiro ushobora guhereza umugabo wawe. Ntabwo ubonaga ko ndi kuvugana n'abantu? Chérie, umuziki. Nandi kuri telefone ndi kuvugana n'umuntu. Uraza sinzi ntazi uturutse uramvugisha cyangwa watinyaga mama, watinyaga papa ukanyuha kwera ko wabarebaga. Chérie, ndakubahutse koko. Bamubajije ngo ninde mwavugana. Ikibazo ni ukuza urimo uranderanja kandi wakabaye ugumiye waruri ntabwo ko ni kuri telefone se. Yo basi mbabarira. Nganzanira imiti. Ndakeka amasaha yagiye. Nzanira imiti. Ariko ukeneye kwiga, nibyo ukeneye kwiga kuko hari ibintu ukeneye kwiga ugaca bugufi ukamenya ko ndi umugabo wawe. Nubwo utarasezera ariko ndi umugabo wawe, urabyemera? Muziki. Muziki koko. Sinyibona icyubahiro wampaga mbere. Ibyawe ni ukuba urwaye gusa umbwira ibintu sinzi garagabana ntabwo ndanasobanukirwa neza icyo umaze muri uru rugo hari ukuntu. Ariko reka byo tubireke. Bakunze b'inzira musara bashurushaho umurere hose ngamaje kuna ko ibintu bikomeje kuba byajya ngamaje kuna kanga ibintu bikomeje kuba byagurana cyane ngamaje kuna kanga bita cyusa atangiye kwinuba iribagiza atangiye kwanga iribagiza ese none bigiye kuba byagende gute kanga bita cyusa atangiye kubwira iribagiza ati ubundi ahangaha uhari nk'iki ubundi ahangaha uhamara iki ese none ibi bintu cyose ari gukora ni ibiki nimwe koko utashimishijwe n'amagambo ya cyusa nimba utashimishijwe n'imyitwarire mwabonye kuri cyusa ndagira ngo ujye muri comment ubashe kuwagira ijambo rimwe ubwira cyusa kugira ngo mutweke kumwifuza yuko cyose yahinduka kandi mwifuza yuko cyose atakwigerera yanga iribagiza kuko murabizi neza yuko ahangaho bita iribagiza akunda cyusa cyane kandi iribagiza yabaye hafi ya cyusa ndetse iribagiza atabaye inshuro nyinshi cyusa bagiye kuba bamwica. Urumva rero ko ahangaho bita cyusa atangiye kubyibagirwa ndetse cyusa atangiye kugenda abona yuko iribagiza atakiri mwiza kuri we. Ese none bigiye kugenda gute kanga cyusa atangiye kwiteretera abandi bakobwa? Ese none iribagiza naramuka bimenyeraza kuba yakora ikiribagiza araza kuba yabigenza gute? Nawe amatsiko nimenshi kandi nicyo kintu ukomeje kugenda yibazaho cyane ariko mbere ko dukomeza nyaboneka ndagira ngo ujye muri comment ubashe kuwagira ijambo rimwe ubwira cyusa kugira ngo cyusa abashe kuba yahinduka kuko cyusa binatangiye kwerekana ndetse n'imyitwarire yatangiye kugaragaza imbere ya iribagiza. Uri kubona ko atari ishyake ndetse uri kubona yuko iribagiza ashaka kuba yakwanga iribagiza. Ese bizagenda gute none hanga ibintu bigiye kuba byagenda gute mu gihe kwa kakurikiraho ndeko twamaje no kubona ko hanga bita Rugemwa nawe agiye kuba yajya mu rukiko Rugemwa agiye kuba yagezwa imbere y'ubutabera none biraza kuba byagenda gute biraza kuba byagenda gute Rugemwa ribwaze kuba yakwisobanura iki. Ndabizi ko benshi mufite amatsiko ndetse benshi mukomeje kugenda mwibaza ukuntu bigiye kuba byagenda gusa mu gihe kwa mwana kino film yacu igiye kuba yagira iryoshye cyane kandi mugiye kubona ko Rugemwa polisi igiye kuba yamutwara ubundi ajyanwa muri gereza ubundi agiye guhanirwa ibyaha byose yakoze. Ese nawe wifuza ko Rugemwa yajyanwa muri gereza? Nawe wifuza ko Rugemwa ahanirwa ibyaha byose yakoze? Nawe ndagira ujye muri comment. Ese urumva Rugemwa akwiye kuba yahabwa imyaka ingahe muri gereza? Urumva Rugemwa akwiye kuba yakatirwa imyaka ingahe muri gereza? Nyaboneka ajya muri comment ubashe kuba watubwira kugira ngo tweke ko wifuza ko Rugemwa abasha kuba yahanirwa ibyaha byose yakoze kandi wifuza ko Rugemwa ibyo yakoze byose abiryoze kuko murabizi neza ko Rugemwa nta keza ke murabizi ibyaha byose
byose Rugemwe yagiye akora ndetse na Fabiola. Gusa mwamaje no kubona kanga bita Fabiola nawe ubwoba bwamwishe, mwamaje kubona kanga bita Fabiola nawe ubwoba bwamutashye. Ese none biraza kuba byagenda bite kanga ibintu bigiye kuba byajya kanga ibintu bigiye kuba byagira biryoshye cyane. Niba ufite amatsiko nayo kandi kubakomeje kugenda bibaswa bigiye kuba byagenda kandi kubageza ngaha bwa mbere, nyabureka kandi subscribe kugira ngo tujye dukomeza kugenda tubona kandi dukomeze kugenda dusubirwa neza ino filime Inzira y'Umusaraba. Ikomeje kumashije kuna kwanga ibintu bitoroshye, ngumashije kuna kwanga bita Emile ndetse na Anita, ibintu bitoroshye ndetse ibintu bitameze neza. Ese none biraza kuba byagenda gutanga Anita ndetse Emile ko bakomeje kugenda bagira ubwoba ndetse ko bakomeje kugenda bibaza uburyo bibwaze kuba byagenda, bari komeje kugenda bibaza niba ari kuko bari bwaze kuba bacika. Gusa uri kubona kwanga ibintu bitoroshye kandi uri kubona kanga bita Are nawe nta mikino kandi Are yari haze dore ko aragiye no kuba yashaka bicanyi benshi kugira ngo babashe kuba baza guhiga Emile wundi Emile ni mufata babashe kuba bamwica. Ese none biraza kuba byagenda gute twabonye kwanga bita Anita ndetse na Emile bakomeje gukundana cyane ndetse hanga bita Anita akomeje gusezeranya Emile ati icyaba cyose nzaba ndi kumwe nawe nta kintu uzigina na kimwe ntuma kikubaho mari. Ese bizagenda gute kanga no bita nawe akomeje kugenda abwira Anita ati nanjye ndagukunda cyane. Ese none bizagenda gute ahanga ko twabonye ko Are yarizwe twabonye kwanga bita Are yarakaye cyane ndetse Are yifuza kuba yabatandukanye. Ese Are bizamukundira kubasha gutandukanya Emile ndetse na Anita nawe amatsiko nimeshi kandi nawe ukomeje kugenda bibaza ukuntu bigiye kuba byagenda gusugiye kubabona kagace kagiye kuza noneho kagiye kuza rumo kandi benshi murazi kuba mwasongirwa kandi benshi muri bwaze kuba mwashirwa amatsiko benshi mufite kandi ibyo benshi muri kwibaza ndetse ibyo benshi mukomeje kugenda mwibaza cyane mu gihe kuba mwona kino filime yacu igiye kuba yagira iryoshye cyane. Mwamaje no kubona kwanga bita Rugemwe nawe ubwoba bwamutashye, mwamaje kubona kanga Rugemwe ubwoba bwamwishe cyane yuko navuga kanga bita Fabiola ndetse na Rugemwe bapanze kuba bashimuta iribageza kugira ngo iribageza atazajya mu rukiko ubundi agashinja Rugemwe. Gusa ubonye kwanga bita Cyusa yatabari hafi Cyusa yaje agatabarira iribageza ubwo karaga ngo Nefisto kari kamutwe ngira mwabonye kwanga Fisto yaratwaye iribageza mujyanye ari kubwira iribageza ati nkujyanye hano barakuvura amaso ngushyire umuntu uvura amaso abashe kuba yakuvura amaso. Gusa twe twabibonye kwanga bita Fisto ari kumubeshya nibwo aje kubona kwanga aha nibwo aje guhita kwanga bita Cyusa yese agatangira kubaza Fisto ati iribageza umujyanye mu gihe he iki gihe mwamugiye wese ubona kwanga bita Fisto yarindi miretse Fisto akabura icyo asubiza agatangira kumubeshya yuko yaramujyanye hano bagiye kuba bamuvura amaso. Ese none bigiye kuba byagenda bite kwanga bita Fisto akomeje kugenda gambana cyane ko Fisto akomeje kugenda gambanira umuryango wo kwa Cyusa wose ari kugenda ugambanira gake gake bizagenda bitanye nuko navuga ko ubwo iribageza bamuteraga bira bintu mu maso, ubwo iribageza yagendaga bakamushyira bira bintu mu maso navuga ko ari ka Fisto kamushutse kugira ngo abashe kuba bagenda ngira ngo nye ko ubwo bamuteraga bira bintu mu maso yari kumwe na Fisto kandi wabonaga yuko Fisto ari wari ufite ahana mujyanye. Rero navuga yuko ibiri kuba byose ndetse ibyagiye biba kuri iribageza ndetse n'ibiri kugenda biba ku muryango wo kwa Cyusa byose navuga yuko umuntu byishe inyuma ari Fisto. Ese none bizagenda gute kangaha ngo bita Cyusa nawe yavuze ati ndamukamenya umuntu watumye uhuma ndamukamenya umuntu wabigize muri kugira ngo umere guke sinzigira mugira imwe kandi sinzigira mubabarira. Ese bizagenda gute Cyusa namukamenye yuko ari Fabiola wabikoze namukamenye yuko ari Fabiola wagambane iribageza ubundi bakamugira impumyi. Ese bigiye kugenda gute kuko abonye kwanga bita Fabiola ndetse na Rugemwe bakimara kumva yuko iribageza kumushimuta byanze bakimara kumva yuko gushimuta iribageza yabananiye ngira ngo bonye kwanga bahise bagira ubwo ngira ngo kwisubona kwanga bita Fabiola avuga ati baragufunze karabaye noneho bagiye kuba bagufunga ngira ngo isumva kanga bita Fabiola atangiye gusenga isengesho ry'ubwo bavuga ati mana ngenda bisikunda umunyabyaha gusa nubwo turi abanyabyaha ariko uradukunda. Isubona kwanga ibintu bisekeje ndetse isubona ko ngo bita Fabiola ari kwikunda cyane ndetse Fabiola akomeje kugenda abwira Rugemwe ati nibagufunga bagufunge wenyine. Ese nawe ni kubibona Rugemwe akwiye kuba yajyanwa muri gereza wenyine ubundi Fabiola ndetse na Nyantabara bagasigara. Nawe ushaka kujya muri comment ukatubwira koko nimba wumva yuko Rugemwe ndetse na Fabiola bakwiye kuba bafungwa cyangwa Nyirantambara agasigara. Ushaka kuba wajya muri comment ukatubwira nimba naye koko uko ubyumva kugira ngo dukomeze kugenda tugana kandi dukomeze kugenda tugana kuri ino filime Inzira y'Umusaraba kuko ni benshi mwasigaye amatsiko ndetse ni na benshi mwasigaye mwibaza ibibazo byinshi kuri ino filime Inzira y'Umusaraba. Gusa mugiye kubona ko noneho ibintu bigiye kuba byagira ubujyoshye kandi mugiye kubona kanga ibintu bigiye kuba byaryo dore kwanga Rugemwe agiye kuba yagizwe imbere y'ubutabera bundi Rugemwe agatangira guhatwa ibibazo bundi Rugemwe aganirwa ibyaha byose yakoze nk'uko benshi mu mazigiye kirekire mu byifuza ndetse benshi mwifuza yuko Rugemwe yajyanwa muri gereza ubundi aganirwa ibyaha byose yakoze. Ese Rugemwe bari bwaze kumukatira imyaka ingahe muri gereza? Nawe ushaka kujya muri comment ukatubwira imyaka wumva wakatira Rugemwe uba uri gucira Rugemwe urubanza. Ushaka kujya muri comment ukatubwira ngo wamukatira imyaka ingahe? Se wamukatira imyaka ingahe? Nawe jya muri comment ubashe kuba watubwira kugira ngo twike ko nawe wifuza yuko Rugemwe abasha kuba yajyanwa muri gereza ubundi aganirwa ibyaha byose yakoze agakatirwa ugwa burundu kuko murabizi ko Rugemwe nta kese ke ndetse murabizi yuko Rugemwe ari umugome mubi cyane. Ese none bizagenda gutwa amaje kubona kango bita Isimbi nawe atangiye kugenda amenyera ubuzima bwo mu cyaro gake gake n'ubwanga Isimbi ari kugenda yerekana imiteto myinshi ndetse ari kugenda yerekana atera imbabazi cyane. Gusa muri kubona kangaha yiyemeje kuba yakora buri kimwe cyose ndetse yiyemeje kuba yakora ibishoboka n'ibidashoboka kugira ngo abashe kuba yarinda umwana we.
ese bizagenda gute Simbi azabasha kuba yabasha kubaho muri buno buzima bwo mu cyaro bwo kujya guhinga ndetse n'ibindi bintu mwabonye akora by'imirimo ivunanye ngira ngo ubonye ko ahangaho bita Isimbi ibintu byo guterura inkwi ndetse no kwikorera imizigo atari ibintu bye ndetse yavukiye ahantu ku buryo yavuze ari kinege ku buryo ahangaho bita Isimbi ari umunebwe bikomeye cyane. Ese Isimbi azabasha kuba yamenyera ubundi Isimbi abashe kuba yahinga, ese Cyusa azabasha kuba yabona umwana we nawe namatsiko menshi kandi nawe nicyo kintu ukomeje kugenda yibazaho cyane. Gusa agace kagiye kuza ari urumuro ku bantu mwumvishe speech yeje mukambwira ati meze neza cyane, mukambwira ati nzongeye nyibasubiriremo, ndagira ngo mumaze mwumva aka kantu muri tugaruke mbabwira ibigiye kuba byakurikiyeho ndetse mbabwire n'agashya Emile abashije kuba yakorera ari kukangana avuye ko bita Emile atunguranye cyane ndetse Emile akoze agashya gakomeye cyane kuri dore ko ahangaho bita areba imuteye ubwoba ndetse arerekana mukanga cyane. Mbere yuko dukomeza kugira ngo manze mfa aka kantu kugira ngo tugaruke tugana kuri no filme Inzira y'Umusaraba, dore ko kubabyumvisheje mwakomeje kugenda mumbaza ati byari bimeze gute ko twumvishe ko ahangaho ibintu tutasobanukiwe, gusa ndagira ngo manze ubyumve ubundi nze mbasobanura neza akantu kandi benshi munabyibazaho cyane. Gusa mugiye kuba mwabona ko ibintu bigiye kuba byajya ndetse ibintu bigiye kuba byagera biryoshye cyane muri no filme Inzira y'Umusaraba, dore ko ahangaha mugiye kuba mwabona ko ahangaha ibintu bigiye kuryoha ndetse mugiye kuba mwabona kangaha mama Iribagiza agiye gutangira guseka ndetse mama Iribagiza agiye gutangira kongera gukunda Bruno cyane yuko mama Iribagiza yavuze ati nzongera kuba nabona Bruno nk'umwana wanjye, ariko Rugemwa yabashije kuba yajyanwa muri gereza ubundi aganirwa ibyaha byose yakoze, dore ko mwabonye ko Rugemwa yahimutse cyane ndetse Rugemwa yishe umugore wa mama, yishe umugabo wa mama Iribagiza yarangiza agafata mama Iribagiza yarangiza akamugira umugore w'ibintu nibyo bibabaza mama Iribagiza cyane ndetse bikanamutera agenda gakomeye cyane ku buryo mama Iribagiza yabonye umwana we Bruno abona ari cya Rugemwa neza. Ese noneho bizagenda bite? Nawe ndabizi ko nawe ari cyo kintu uri kwibaza kandi nawe ufite amatsiko menshi cyane. Gusa agace kagiye kuza noneho kagiye kuza kabasobanura ndetse kagiye kuza n'abamara amatsiko, dore ko muri kubona ko ibintu bikomeje kuba byagurana cyane ndetse ibintu bikomeje kuba byaryoha cyane muri ino filme Inzira y'Umusaraba, dore ko muri kubona ko ibintu bikomeje kuba byagenda bigeraho biryoshye cyane, dore ko muri kubona ko Rugemwa agiye kuba yajya mu rukiko kandi aribyo benshi mwifuza, kandi abenshi mwifuza yuko Rugemwa yajya mu rukiko. Ese Rugemwa azabasha kuba yatsinda urubanza? Nawe amatsiko ni menshi kandi nawe nicyo kintu usigaye wibaza ndetse ufite amatsiko menshi cyane ndetse utegereje agace kagiye kuba kakurikiyeho uzi neza yuko kagiye kuba kabisobanura. Gusa mugiye kubona ko ibintu bigiye kuba byaryo twikomeje kubona ko ahangaha ibintu bitoroshye, mumeje kubona ko ahangaha bita Emile ndetse na Anita bakomeje kwibaza ikintu bari bwaze kuba kurengera. Mwonye ko ahangaha bita Anita ndetse na Emile bakomeje kugenda bahana icyizere bavuga ati tuzakomeza dukundana icyaba cyose ntabwo tuzigira dutandukana. Ese bizagenda gute byagera bite kangaho bita Fabien ndetse na Rugemwa bapanze kuba bakwica Kamarade ndetse na Emile, dore ko ahangaha baje kubona kangaho bita dore ko mwamaje kubona kangaho bita Fabien ubwoba bwamutashye ndetse ubwoba bwamubanye ubwoba byamucanze nyina ubonye ko ahangaha rose inzozi mbi cyane ndetse ahangaha Fabien ashigukiye hejuru. Ese noneho biraza kuba byagenda gute? Biraza kuba byarangira gute? Ese izi nzozi za Fabien ziraza kuba zaba impamo? Ko tubonye ko ahangaha Fabien avuze ati ibintu ndose ndabitinya cyane kandi ko bambirose bishobora kuba byanabaho. Ese noneho bizagenda gute kangaha ibintu bigiye kuba byajyana no kangaha ino filme yacu igiye kuba yagera iryoshye cyane kandi igiye kuba yagana ku musozo. Reka benshi mufite amatsiko ndetse ari benshi mukomeje kugenda mwibaza ibigiye kuba byakurikiyeho muri ino filme Inzira y'Umusaraba. Gusa ndagira nkubwire ko benshi mufite amatsiko ndetse benshi mukomeje kwibaza ukuntu bigiye kugenda, noneho mugiye kuba mwabona ko umuriro ugiye kwaka ndetse mugiye kuba mwabona ko polisi igiye kuba yaza kwitwara Rugemwa, dore ko ahangaha Rugemwa yatinye kuba yajya mu rukiko kuko Rugemwa afite ubwoba ndetse Rugemwa arabizi neza yuko ari umunyabyaha. Rero ahangaha mwabonye ko Rugemwa yatinye kuba yajya mu rukiko ndetse Rugemwa yatinye no kuba yakwitaba polisi. Gusa ndagira nkubwire ko polisi igiye kuba yaza kumwihisha. Twikomeje kubona ko ahangaha ibintu bitoroshye, mwamaje kubona yuko ahangaha bita Rugemwa asigaranye ubwoba bwinshi ndetse Fabien na Rugemwa bakomeje kugenda bibaza ikigiye kuba cyakurikira. Ngira ngo ubonye ko ahangaha bita Fabien abajije Rugemwa ati ibintu ni ibiki koko ni mama Iribagiza. Ngira ngo usubona ko ahangaha Rugemwa ari indimi ndetse akabura icyo avuga. Ese noneho biraza kuba byagenda bitinya ntambara naramuka amenye yuko mama Iribagiza koko ari muzima, naramuka amenye yuko mama Iribagiza yabashije kuba yazanga kwa Rugemwa. Noneho Rugemwa ari bwaze kuba yasobanukira, noneho Rugemwa ari bwaze kuba yavuga iki kangaha Rugemwa kamubayeho ko Rugemwa ibyo yanze ko bimenyekana ndetse Rugemwa ibyo yishe imyaka myinshi, Rugemwa ibyo atigeze yifuza yuko bimenyekana ko bigiye kuba byajya hanze kandi bigiye kuba byamenyekana. Noneho biraza kuba byagenda bitenda bizi ko nawe ufite amatsiko ndetse nawe utegereje agace kagiye kuba kakurikiyeho, dore ko ari benshi mufite amatsiko ndetse muri gutekereza ikintu Rugemwa ari bwaze kuba yasobanura Nyirantambara, cyane yuko Nyirantambara muzi ko nta bintu by'imikino, muzi ko Nyirantambara nta bintu by'imishinge. Kugira ngo mwabonye ko Nyirantambara akimara kumenya yuko Rugemwa muca inyuma, ngira ngo ubonye ibintu ahangaha Nyirantambara yabwiye Fabien ati Rugemwa ninongera kugira ikintu umenya kandi ninongera kumenya yuko yambeshye ningiye buzamwicira. Ese noneho Rugemwa biraza kuba byagenda gute kangaha Rugemwa bigiye
kuba byamuca kandi Rugemwa agiye kuba yajyanwa muri gereza ndetse Rugemwa agiye gutangira guhanirwa ibyaha byose yakoze cyane yuko mama Iribagiza agiye gutangira guhamagara umuhungu we kugira ngo Rugemwa babashe kuba bamukora iperereza ngira ngo menye kwanga mama Iribagiza bamwiriho cyane ndetse mama Iribagiza bamweretse yuko ibyo ari kubabwira byose babiciye amazi ngira ngo vishika ngo bita Fabiola amubwira gati uraza tuzajya mu rukiko nibyo bizasobanura ubundi imitungo yawe yose tuyisigaye ngira ngo menye kwanga bita mama Iribagiza yashatse no kuba yagwana gusa imbaraga zikamubana nyaka babwira yuko nubwo imbaraga z'umubiri zabayenye gusa agiye kuba yabiyereka agiye kuba yabereka uwo ari we ese none biraza kuba byagenda bite kwangaha ibintu bikomeje kuba byagurana cyane kangaha ibintu bikomeje kuba byagira biryoshye cyane muri no filme Inzira y'Umusaza kari beshi mukomeje kugenda mugira amatsiko menshi cyane kandi mukomeje kugenda mwibaza ukuntu bigiye kuba byagenda gusa mugiye kuba mwasonekeka kandi igiye kuba nakubwira gashya ubita Emira abashije kuba yakora ndetse na Anita bakoreye are dore ko batunguye are cyane ndetse are ibintu mu miteye n'ubwo kubera ko are ntago yarabyiteze ndetse are ntago yarabyiteguye ko bagiye kuba bamutungura nimba ariko kushaka kugira ngo urebe kugashya ndagira ko umanze ukane subscribe kugira ngo dukomeze tugenda neza cyane cyane yuko nta kindi kintu mwishyuza nta yindi nyungu mba ngukeneye usibye subscribe gusa rero nyamuneka umuntu akubwira ngo kana subscribe ntukumva ari ibintu bibi cyangwa akubwiye nabi kuko nicyo kintu mba nshaka kugira ngo ndebe yuko turi kumwe kandi mukomeje kugenda mwishimira gukurikirana ino filme Inzira y'Umusaraba tuyikomeje ngo amashije kubona kwanga Iribagiza turiyemwe amashije kubona ko Iribagiza ibintu bitameze neza ngira ngo mbonye kwanga Iribagiza ari impumyi ese none bizagenda gute Iribagiza azahomuka ndabizi ko nawe ari cyo kintu ufite amatsiko ndetse nawe uhora wifuza yuko Iribagiza yahomuka gusa ugiye kubona ko none anga ibintu bigiye kuba byajya kandi ugiye kubona ko Iribagiza agiye kuba yahomuka ndetse Iribagiza agiye kongera kureba niba ariko ko wifuza yuko Iribagiza ahomuka kandi ukaba wizeye yuko Imana iri bwaze kuba yakora ibitangaza ubundi gasebya Fabiola ndetse na Rugemwa ndagira ngo ujye muri comment wandikemo amen amen kugira ngo twike ko nabizeye Imana kandi wizeye yuko Iribagiza bwaze kuba yahumuka mu izina rya Yesu ndetse Imana bwaze kuba yamukiza kuko muri kubona yuko ahangaye ibintu toroshye kandi muri kubona kwanga bitacyusa agahinda kamubanye keshi cyusa komeje kwibaza kuko nimba Iribagiza bwaze kuba yakanguka ngira ngo vishikanga bitacyusa yavuze ati nindamuka menye umuntu wagize gutya akagira nabi Iribagiza nindamuka menye umuntu wabigizemo ari kugira ngo Iribagiza hume nge nawe sinzi ikizakurikira wese none bizagenda gucyusa naramuka menye yuko ari Fabiola rikoze naramuka menye yuko ari Fabiola wahumishije Iribagiza none bizagenda gute kumuruza akakomuzi yuko cyusa nabiri by'imikino ko muzi yuko cyusa ari umurakari muzi yuko cyusa ku bintu bijyanye na Iribagiza wo mukozo ngira ngo ubonye kwanga wita cyusa mera nk'umusazi ngira ngo ubonye ibintu cyusa yakoreye Fabiola navuga rero kwanga wita cyusa naramuka menye yuko ari Fabiola bikoze uraza kubabona ko none ahanga umuraza kwaka kandi uraza ukaze kubabona ko ibintu bitaraza kuba byagenda neza ndetse uwo bita Fabiola nawe ibyo biraza kuba bigiye habi ndetse Fabiola araza kuba agiye mu mazi biracyane kwangana Rugemwa nawe uwo bita haragiye kubazonga haragiye kubatera ndetse agiye kubahigira hasi no hejuru cyane yuko agiye kuba yabura irengero rya Anita ndetse na Emire ugiye guhitona kwanga wita arari bwaze kuba yasara njya ngonye kwanga wita kwanga are afite umujinya mwitsinda afite umujinya mwishi ndetse afite umujinya udasanzwe ngira ngo bonye ko yabuze Anita ndetse na Emire akavuga ati ni nabukamba bafashe ndaza kuba nabica ise none biraza kuba byagenda gute Emire biri bwaze kuba byagenda gute Emire bwaze kuba byarangira gute ko muri kubona yuko ahanga bari kuguma kugwanira urukundo rwabo ndetse inkuru y'urukundo rwabo biri kugenda igira impapuro nyinshi none bizagenda gute bizarangira gute ahanga kuri kubona ko ibintu bitoshye kuri kubona kwanga ibintu bikomeje kuba byagurana cyane ese Anita ndetse na Emire bazacika nawe nicyo kintu ufite amatsiko ndetse nawe nicyo kintu ukomeje kugenda yibazaho cyane gusa ndagira ngo ko bagiye kuba bacika kandi uyu Anita agiye kuba yahindura imyedo ubundi akambara indi ubundi ahanga ubita are ndetse n'uyu mwicanyi bagenda bagasanga ishati ya Anita bakurikirana bagasanga ahantu bagiye niho Anita yabashije kuba yasiga ishati ese none bizagenda gute kanga navuga ko ubita Emire agiye kuba yamenye ukuri kose Emire agiye kuba yamenye ko are impamvu ari kubakurikirana ahantu hose bagiye ari uko yashyize GPS kuri Anita ngira ngo vishikanga ubita Emire yakomeje kugenda yibaza avuga ati se ni iki kiri gutuma bamenya nose turi gucana ni iki kiri kubitera ngira ngo kwangaha Anita Emire yakomeje kugenda kibazo cyane ndetse akakibaza Anita gusa Anita nawe ntagaze impamvu ntagaze umuntu ntagaze ikintu kiri kubitera ese none biraza kuba byagenda gute kuba ari bwaze kuba bamenya yuko yabashyizeho GPS bakayikuraho none kanga ubita arari bwaze kuba yatungurwa cyane ndetse n'uyu mwicanye bose bari bwaze kuba batungurwa cyane kandi bizi ko nawe biraza kuba byagushimisha ndetse ari byo benshi mwifuza yuko ahanga ubita Anita ndetse na Emire bijyana ubundi bakibanira ubuziraherezo zo filime nyarwanda nyuma kubategura filime zagiye zica ibintu hano mu Rwanda Ganze TV ikuzane na none filime y'akataraboneka yitwa The Pain of Love ni filime ivuga ku mukobwa witwa Daniela ubana na mukase ndetse na papa we none Daniela afashe mukase aca inyuma papa we nibishyuye bari basabana mu cyumba cya papa none ko Daniela bamukanze yuko nibeshye akabibwira papa we bazamwica ndetse na papa bakamwica kandi umurambo w'insaho twita
ku rundi ruhande Gael ni umusore w'umukene ukunda na Daniela, ariko mukase ntamushaka, arashaka gutesha umutwe Daniela kugira ngo akomeze abike ibanga rye. Fiki ariko imbobo zirakina utwaye neza umutima wawe yarawutwaye umva. Ese ko wagonze boyfriend we Gael, Daniela arabyihanganira? Ese papa Gael anamenye yuko umugore wamuca inyuma kuri Romeo, bizagenda bite? Uyu mugambi wa Romeo ndetse na mukase wa Gael wo uzakunda? Ntucikwe n'iyi filime iri guca kuri YouTube channel yacu nk'ibisanzwe yitwa Ganze TV. Manuka muri comment twayipininze, ni comment ya mbere uyiklike urahita ugera kuri YouTube channel yacu, ukore subscribe ubundi uryoherwe. Uburishinga bonye ko ibintu bitoshye mwamashije kubona ko hangaho bita Isimbi yatangiye kugenda amenyera gake gake ndetse atangiye kumenyera ubuzima bw'umukino. Ngira ngo ko hangaho bita Isimbi yatangiye kugenda agira inshuti zo mukino. Ngira ngo vishe ko uyu mukobwa yamubwiye ati ngomba kuba nakwigisha guhiga uko byagenda kose, ugomba kuba wamenya kuko ugomba kuba wamenya gukora kugira ngo uzabashe kuba watunga umwana wawe. Ese nono Isimbi bizagenda gute? Isimbi bizarangira gute? Ese Isimbi azababarira Cyusa ndetse no kwanyura ntambara azabasha kuba yabaha imbabazi? Cyane yuko navuga ko ibi byose ari Cyusa wabiteye ndetse na no kumujyango wo kwa Cyusa wose ari wo wabiteye. Ngira ngo bonye kwanga Cyusa yifuje kuba yatwara umwana akamujyana muri Amerika, gusanga aho bita Isimbi yari yabyanze. Rero bitumanga uwita Isimbi ahunga. Ese Isimbi azabasha kuba yababarira Cyusa? Ese wowe ubaye uri Isimbi waha imbabazi Cyusa ndetse na mama we ndetse na papa wawe ukabaha imbabazi? Ubwo ndavuga rugemwe na nyina ntambara, urumva bakwiye kuba bahabwa imbabazi. Nawe ushobora kujya muri comment kubasha kuba watubwira kugira ngo twike ko nawe wifuza yuko wenda hanga ubita Isimbi yatanga imbabazi cyangwa Isimbi adakwiye kuba yatanga imbabazi. Ko muri kubona ubuzima Isimbi ari gucamo, muri kubona ubuzima ko butoroshye, muri kubona ko ibintu ari gucamo atigeze abicamo na mbere, kuko Isimbi murabizi yuko yari umwana w'umutesi utereye aho ndetse yari umwana udafite ikintu na kimwe azi gukora. Gusa muri kubona ko ari kugenda amenya imirimo imwe n'imwe. Nababwiye ati ubuzima buhinduka nk'ikirere, ubuzima buhinduka kanya gato cyane. Muri kubona hano Isimbi yisanze, muri kubona ibintu Isimbi ari gucamo atarazi ko azigera bicamo. Ese noneho bizagera gute? Bizarangira gute? Nawe amatsiko ni menshi kandi nawe nicyo kintu ukomeje kugenda yibazaho cyane. Ngo amaje no kubona ko yimeje gukurikirana ahantu hose uwo bita Emilia yagiye ndetse nahita kugira ngo abashe kuba yakura Anita mukureho GPS, kuko ngabonye ko hangaho umugore wa Kamarade ndetse na mama yibagiza bahise bamenya yuko uriya mwicanyi ngo ni Are ndetse n'uyu mwicanyi bari kumwe, bahise bamenya yuko babashyizeho GPS. Nyangubonye ko hangaho bita mama iribagiza ndetse na Kamarade ndetse n'umugore wa Kamarade byabateye ubwoba bukomeye cyane. Hangaho bita Kamarade yese yumva yuko Emily ibyo bimurangiranye. Ese noneho bigiye kuba byagenda gute? Hangaho bita Kamarade yemeje kuba yakurikirana Emily ahantu hose agiye, kuyemeje kuba yakurikirana ahantu hose bagiye kugira ngo abashe kuba yabatabara. Biraza kuba byagenda bite? Hangaho no bita Are nawe yari haze ko arafite umujinya udasanzwe ndetse Are yifuza kuba yakwica Emily kugira ngo abashe kuba yatsindira Anita. Gusa turabizi neza yuko Are nubwo yafata Emily akamwica, turabizi neza yuko n'ubundi hangaho bita Anita atazigira mukunda ndetse Anita atazigira mukunda n'umunsi n'umwe. Ngira ngo bishika hangaho bita Anita yabwiye Emily ati ko byagenda kose cyaba cyose banyica banshyira muri n'umuriro nzaguma kukundi sinzigira ntana nawe, kandi igihe ngo twagiranye nzaguma nkigumane nawe. Ese noneho bizagenda gutanga araribwaze kuba yakurikira, araribwaze kuba yabigenza gute? Kanga muri kubona ko ari umujinya wamwanya umujinya ndetse Are byamucanze ko muri kubona kanga arabuze icyakura, ko muri kubona ko arabuze ahantu bakatiye. Gusa aravuze yuko agiye kuba yarubuka ndetse agashaka n'abandi bicanyi benshi bakagaruka kugotagota ku buryo Emile bagomba kuba bamufata. Gusa ryabwiye ko hangaho ibintu bigiye kuba byajya, kandi hangaho ibyo arari gutekereza yuko yashaka abicanyi benshi ubundi bagafata Emile bitari bwaze kuba byakunda cyane, yuko agiye gutabura ahantu barengeye, agiye gutabura irengero ryabo. Urumva ko noneho ahangaho ari ibintu byiza kandi benshi mwe mufite amatsiko ndetse abenshi muri kubaza ukuntu bigiye kuba byagenda. Ndakeka amatsiko yanyashize ndetse mugiye kuba mwona kino filime yacu igiye kuba yagira iryoshye cyane, sinye no kuba yagana ku musozo. Kuri benshi mukomeje kugira mwibaza ati ino filime bizagenda gute, ino filime izarangira gute? Ngo ndagira ubwiye ko noneho igiye kuba yagira ku musozo kandi igiye kuba yarangira, kuko nta mvura idahita. Rero ahangaho ibyo benshi muri kugerageza mwifuza ndetse benshi muri kugerageza mwibaza muvuga ati bizagenda gute, izarangira gute? Ndagira mabwire ko abantu mwifuza kuba mwakomeza gukurikirana sinema nyarwanda ndetse mu gihe ino filime yarangiye mukomeza kuryoherwa n'Ugwibanga, kuko ni filime nziza cyane. Ugwibanga ni filime nziza cyane iryoshye ndetse ni filime ifite story nziza ndetse ni filime iri kugenda itungura benshi. Ese bizagenda gutanga muri ino filime izine muzaraba bizarangira gute? Rugemwe azajyanwa muri gereza. Ese nongera nkubaza kandi kabazo, nongera nkubaza niba utari wasubiza, ubaye ari wowe ubaye uri umucamanza ukaba uri gucira Rugemwe urubanza ndetse na Fabien ndetse na Nyantambara, urumva bakwiye kuba bahabwa imyaka ingahe muri gereza? Ese habaye hari igihano cya burundu bakwiye kuba bahabwa igihano cya burundu?
urukundo ndagira ngo nawe ushe kuba wajya muri comment tubwire koko nimba wumva Rugemwa ndetse na Nyantambara ndetse na Fabiola bakwiye kuba bahabwa igihano cya burundu kuko muri kubona ko nta keza kabo kandi muri kubona ko ubugome bwabo butazigira buhagarara muri kubona ko anga bafite ubugome bwinshi cyane urumva ko noneho anga hari ibintu bigiye kuryohera kandi no film yacu igiye kuba yagana ku musozo ubundi Rugemwa ajyanwe muri gereza mbabwira ati nanganshoreje mbere yuko nsota nagira ngo manse nkwibutse nkusaba akantu gatoya cyane nyamuneka niba utari wakana subscribe ugerageza unkande subscribe kugira ngo nkomeze kugenda nanjye nishimira uburyo muri kunyereka urukundo rwanyu kuko nta kindi kintu mba ngusaba nta mafaranga ngusabye ahubwo ni ugukanda subscribe kugira ngo tujye dukomeza kugenda tubana kandi tujye tugana kuri ino filime inzira y'umusaraba cyane yuko hari abantu benshi mwagiye munsamba mubwira ati uzatujyana ahantu bakina inzira y'umusaraba uzatujyane turebe ukuntu biba byifashe gusa njye bwiko nimba warakaze subscribe mu minsi mike yangiye kuba nakugeza nkubwira ati nanganshoje ngwanye kuri mikoro itatik breze ndabakunda cyane